Mama Jacques ni hari? Mabuja se? Yego. Uramushakira iki se? Mbwira niba hari ndamushaka. Guma hari reka mukubwira. Guma aho. Mabuja. Mabuja. Hano hari ikintu kigushaka. You're not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Kamari ndakwinginze mubyeyi mbabara n'ukuri kw'Imana ndakwinginze tuzagira ikintu ubwira Jacques ko aramutse abimenye yanyaga kandi Jacques ndamukunda n'ukuri hani soni sinshaka kumwuzukuru wanjye azahangayika kubera wowe ndabizi ko utamwifuriza ibyiza ariko ubundi reka nkubaze umushaka wiki kamari wambabariye koko wangiriye mpuhwe kuko ukabyara Jacques n'ukuri ndamukunda ntuzagira ikintu umubwira iryo kosa rero njyewe sinarikora ndashaka ko Jacques kumenya uwo uri we akamenya kuri ikimuga kidateze no kuzabyara wumvise uzi n'ikindi kamari reka nkubwize ukuri rero guhereza isaha ubimenye urumva wita umwanya wawe w'ubusa ngo urajya kubwira Jacques ibyo ngibyo ngo sinzabyara ngo mbana n'umubwa sinzi n'ibindi byinshi umva nkubwire Jacques ajya kunkunda ibyo byose yari abizi rero wita umwanya wawe w'ubusa kuko ushaka kubimbwira gufata nk'igicucu mbona ntuzarukira ubusa we ushatse kuntuka waramuroze na urabeshya uzaburya byumvise nabi nagaruka umvuze ariko urebere ugasanga ndi igicucu nkawe urebere ugasanga ndi igitamba mbuga icyo nzi cyo nuko mutazabana Sawa.
wajyanye he Giramata? Umujyanye ryari? Gusa mama ngure kwibaza wowe kuko aho namusize ari kuba mubona. Jacques Rona ndi mu mikino nawe. Wowe ndi mu mucezo ngewe nawe. Ndashaka kumenya aho wamujyanye. Ikindi cyakabaye binamisha. Namaze kubimenya neza. Wamaze kumugeza iwa Giramata ubari wa. Ngira tugende kwa mama sinshobora. Impamvu y'ibyose nabimenye. Ye. Namaze kumenya impamvu mushaka kunshingirwa na Claire. Nabimenye byose. Ye. Impamvu nayimenye. Impamvu wayimenye. Ihe. Wabikubwiye wari wese yakubeshye. Nihe impamvu se ntayo. Nabimenye mama. Jacques. Genda, turaza kuba twisubira. Uya maze kumenya ku byose. Uriya muvuna muheto ngo niza muda yaba yabimubwiye byose. Nabigenza gute uyu muryango ko wanyica ariko nanjye nubwo napfa bwose samuda nanjye twajyana niyo yapfa niyo napfa nyuma ye ariko guteze kandi ko namushaka gushingira umuryango wacu kiriya kimuga cyawe muko zisoni icyo nzi cyo nuko butazataha ariko uri umusazi cyangwa umwasuruduye reka rero nkubwire hari igihe uzakenera gusaba imbabazi bari abantu kanda bikubwiye bizakubaho yewe kamariza nsaba ikimuga imbabazi gusa ni nongera kumva ko banavuganye nzabereka ariko umwuzukuru ko ari uwawe wamuziritse iminyururu konzi ko ari ikomera hazongere kujya kumureba kana bwo niyo wayimuzirika hakirusha urukundo imbaraga Erego ubu tugiye guhangana? Ntabwo giye tuzahangana uzahangana n'Imana yakuremye. Gamba dutangiye nta numuntu muzarutukiza uretse ngewe nawe ariko mama urumva amagambo yose uri kumbwira ko wiboneye mama najya ntago nkiri umwana muto gufata ugushaka cyangwa uko wiboneye narakuze di nzarongora Giramata kugira ngo mbane no mukobwa w'urugumbwa gushingira nawe ahubwo nahitamo nkapfa reka nkubwire ntubireba urabimenya mu minsi ibiri ndakubwira ngo urabimenya mu minsi ibiri ariko mama ntasoni urumva amagambo urimo kubwira nyoko ntasoni reka kandi nongere mbishimangire ugomba kurongora Claire nge niko mbitegetse uranyumva ngungwe gurusha sinshobora ngo sinshobora gurusha kugira gute icazanga dreva icazanga sinshobora umva nkubwire buretse nasa nanite mama telefone hani yo mba umva nkubwire guhera uyu munsi bomba uburenganzira wari ufite kugeza izabana na Claire muri iriya nzu ikindi cyakamye telefone ngiye kuyizimya uraguma mu nzu mpaka